Hello fashion lovers, ni Pizotera, ndabasuhuje. Ya amasomo yo kudoda rero arakomeje. Fashion lovers, uyu munsi ndashaka kukwigisha uko imashini yawe ya nyonganyonga, imashini wakoreshaga unyonga, wayihindura imashini y'amashanyarazi, igahinduka imashini igezweho ikoresha moteri. Kandi ni ibintu byoroshye cyane, wabyikorera. Ngiye kubikora ubireba, ukurikire iyi video kuva itangiye kugera isoje, imashini yawe nawe ugire icyo wayihinduraho. Yes, rero iyi karito mubona iba irimo ibikoresho, irimo dinamo, irimo ikirenge ukandagira, iriho umugozi ukonekita kuri purize. Yes, rero iba irimo na courroie itandukanye n'uriya mugozi twebwe dusanzwe dukoresha ku izi mashini za nyonganyonga. Iriya rero nayo ni tournevis, ariko yo uyifite ku ruhande. Rero iyi mashini hano bamaze kuyikora, bamaze kuyisetingaho iriya dinamo, muri kubibona itagifite wa mugozi. Yes, rero ngibi ibikoresho ngiye kwifashisha. Yes, rero nabikubwiye, hano hari ibikoresho namaze kubikura mu makarito. Iyi shashi mubona iba irimo buro, iba irimo courroie, iki ni ikirenge. Yes, iki ni ikirenge kiba kiriho imyanya ibiri, umwanya umwe ukonekita muri purize n'undi ukonekita kuri dinamo. Yes, rero hariya hasi muri kubibona hasigaye dinamo, iyi niyo twita dinamo cyangwa se wayita moto, niyo moteri ubundi. Yes, rero iyi ni moteri, iyi niyo moteri kabisa ituma iriya mashini ihita ihinduka imashini y'amashanyarazi, ku buryo utongera kunyonga, utongera kwivuna, utongera kurwana no gukora ama courroie mu bitambaro bikuvuna, bikugora, aha biba byoroshye cyane. Yes, rero nk'uko muri kubibona, iyi ni ya mashini tugiye gushyiraho iriya dinamo. Iyi mashini muri kubibona hano ni mu rubavu rwayo, hariya hari umwenge uba uhari urebeye ku mashini yawe, uwo mwenge uba uriho, yaba butterfly, zaba Singer, imashini yawe kariya kantu kaba kariho, kariya kenge kaba kariho hano mu rubavu rwose. Ndagira ngo tugendane akantu ku kandi, umenye uko nawe wakiyesitarira iyi dinamo ku mashini yawe, ukahindura imashini y'amashanyarazi. Ntabwo biba bigoye, ntabwo irya umuriro ngo itwara umuriro mwinshi, ahubwo icyo ikora ni ukukorohereza akazi, nta kindi. Yes, ukareka kwivuna unyonga, unyonganyonga. Yes, nawe ugakoresha imashini rwose igezweho. Yes, ibikoresho muri kubibona rero n'ubundi mbikuye muri ya makarito, aha ngaho ngiye noneho kubishyira ku mashini. Iyi ni dinamo rero cyangwa se moteri, ni moto. Yes, kiriya ni cya kirenge n'ubundi, kiriya ni cya kirenge, nicyo uba ukandagiraho, kiba kiri hasi, niho ukandagira, uba umeze nk'umuntu utwaye imodoka, ni ukugenda ukandagira, wongeza, ugenda gake gake uko ubishaka, ibintu byose ubikontoresha ikirenge ariko utivuna, utavunika. Yes, rero iryo ni ryo tandukaniro. Kariya gashashi rero muri kukabona, ndi kugahambura. Yes, ibi ni ibikoresho nikuriye mu ikarito, ntabwo ari ukuvuga ngo mbiguze byarakoze, uba ugomba kubyifunukuriza. Iyi ni buro, iyi buro rero niyo ifunga iriya dinamo, igafata igakomera. Ikindi haba harimo courroie. Yes, reba kano ga courroie ukuntu kangana, mu gihe iriya courroie tuba dukoresha isanzwe y'umwenda iba ari ikintu kinini, umwenda ushaka igitambaro ukazingazinga bikakugora, bikakuvuna, ibi ngibi ntabwo uzongera guhura nabyo. Kano gashashi rero nako nukabonamo harimo utuntu tubiri twita carbone, cyangwa se hari aho uzumva batwita charbon. Yes, natwo turafasha kuko muri iriya moteri hari igihe charbon ziba zirimo zisaza, iyo zashaje rero wifashisha turiya tundi tuba turi ku ruhande. Yes, ibyo rero nabyo uba ugomba kubimenya. Ikintu rero ukora n'ubundi nk'ibisanzwe, urabanza ushyiremo courroie, nk'uko iyo uri bukoreshe iriya courroie y'umugozi dusanzwe dukoresha yo mu bitambaro, ubanza ukayishyiramo, usibye ko yo wenda hano kuyishyiramo biba byoroshye, iriya y'igitambaro kuko iba ari nini. Kano nako rero uremera ugashyiramo kuriya ugahatamo, ariko n'ubundi kajyamo ko kaba gafite ukuntu gafite aga stretch. Yes, ikintu rero ukurikizaho ni uguhita ushyiraho iriya dinamo. Muri kubibona uburyo ndi kuyishyiraho, nsatira kuri ka kenge ku buryo nza kubona uko mfungiraho iriya buro. Yes, iyi dinamo mubonye ahantu nyishyize, warangiza ugahuza kuruwa. Muri kubona kariya gakuruwa kari gukora kuri volant hejuru, kakamanuka nanone kuri iriya dinamo ifite nayo akandi kantu kajyamo kuruwa, muri kubibona hariya ku ruhande. Yes, rero ya buro ukayizana ukayishyiramo, ya buro ukayishyira muri ka kenge kaba kari hano ku ruhande mu rubavu rw'imashini. Yes, warangiza ukifashisha toronovisi. Toronovisi uba ugomba kuba uyifite, nayo ntabwo ihenda. Toronovisi, umutayeri rwose aba ugomba kugira toronovisi, biba ari ingenzi cyane. Yes, hariya uri muri kubibona ndi gukaraga volant ngo ndebe ko yabaye connecté kuri dinamo, kuri ya moteri yacu. Yes, ugakaraga ukumva ko bimeze, ukareba ko biri byakonekitanye fresh, warangiza ugakaza iriya buro. Ibi ni ibintu muri kubona, fashion lovers, iminota mike cyane cyane, ariko ibintu byoroshye cyane nawe wakikorera. Ni ibintu nawe wakikorera, imashini yawe ukayihindurira ubuzima, ukayihindurira imikorere. Yes, ukajya wihutisha akazi utavunitse unyonganyonga, utandukana no kunyonga, ukajya umera nk'umuntu witwariye kabisa, umuntu ukadoda umeze nk'umuntu uri kurya umunyenga ahubwo. Yes, rero fashion lovers, n'ubundi kiriya kirenge nicyo kigezweho. Mu kirenge rero uracisha munsi umugozi, ikirenge uba wemerewe kugitereka hasi cyangwa se ukagitereka n'ubundi hariya ku kirenge cy'imashini, n'ubundi bisanzwe hariya wanyongeraga. Yes, rero uyu mugozi uba ufite utwenge, n'ubundi uhita useseka mu twenge n'ubundi tuba turi hariya kuri dinamo, warangiza undi mwanya usigaye ukawukonekita muri purize. Yes, ugakonekita muri purize, bufite purize biba byoroshye cyane. Iyo muri benshi mushaka rallonge, waba uri umwe ntacyo ugashyira muri purize, nabyo ntacyo biba bitwaye. Rero navuga ko installation buriya irarangiye, isigaye ni ukudoda, ukajya mu kazi ukadoda. Yes, muri kubibona, uri kubibona rwose, nta byo kunyonga, nta byo kunyonga. Dore hasi hariya ni ukwikandagirira umuriro nk'umuntu witwariye imodoka rwose, ugenda ugabanya wongera. Uko ukandagira cyane dinamo irihuta cyane, wagenda gake gakeya imashini nayo ikagenda gakeya. Yes, rero ibyo nabyo ugomba kubimenya, nabyo ni ingenzi. Fashion lovers, muri kubibona ko installation irangiye. Nimba uri gukunda iyi video, kanda like. Yes, ukande like, kandi ntiwibagirwe gukora share iyi video ku nshuti zawe nimba ubona ari ingenzi. Kandi ikindi, ntiwibagirwe gutera comment. Nimba utarakanda subscribe, kanda subscribe, ukande kukazogera kugira ngo ujye ubona video zanjye zose. Ukeneye iyi moteri ni 15,000 byonyine by'amanyarwanda, yaba iri kumwe na installation ya nyine kuyikwesitarira, akwereka imashini iriho dinamo, ni 20,000 byonyine. Yes, rero fashion lovers, ndabakunda cyane, video zanjye nakagaruka, bye.